beneri iravuga ko imari ihagaze neza mu gihugu, ariko ndashaka ko mudufasha kumva iyo muvuga guhagarara neza kw'imari mu gihugu biba bivuga guhagarara neza k'ubukungu bw'abaturage cyangwa bw'igihugu. Icyo navuga ni uko ufite ubukungu budatera imbere, ni ukuvuga ko GDP growth cyangwa umusaruro mbumbe w'igihugu utiyongera, ukagera n'ibigo bimwe by'imari bihomba, umuturage ahahombera kabiri, kuko hari ibigo ubwo mu bukungu butiyongera, hari ibigo byafunga aho yari afite akazi, umutungo cyangwa ibyo yizigamiye bikaba biri mu kigo cy'imari kitacunzwe neza cyangwa cyatanzwe inguzanyo zitishyuwe neza, n'ubwo bwizigame ntashobore kububona. Mu myaka navuga 32 ishize, 78% by'abanyarwanda bari mu cyiciro cy'ubukene, ubu ni 27%. Aho rero ntago twavuga ko umuturage nta kintu kiyongereye mu bukungu. Imbogamizi abantu bakoresha e-cash bamaze iminsi bagaragaza ko mu mabanki, sinzi niba ari ikibazo kiri mu mabanki, donc umuntu ashobora kuba agiye kwishyura bikamara umunsi wose bitarakora. Harakorwa iki kugira ngo bigende neza kurushaho, ku buryo umuturage yizera ati njye nimba ngiye kwishyura nta kibazo ndi bugire? Murakoze. Murakoze nyakubahwa gavana, nitwa Kamuzinzi Simon, nkorera radio Umwezi. Nanjye nifuje kubaza ku bijyanye na Kinyarwanda, mu duhe kasamari gatoya cyangwa se incamake mu Kinyarwanda y'impamvu yo kuzamuka k'urwunguko fatizo banke beneri heraho atangiraho amafaranga. Impamvu mwatanze twumvise nyine ari kubera gufungwa ry'umuhora wa Hormuz, ariko n'ibyantu bya El Nino, ariko turebye ku rundi ruhande biratuma abantu batabona amafaranga muri banke, niko umuntu yavuga, kubera ko bikiri ku 8.25%, nabonye haragabanutse abantu basaba amafaranga muri banke, bagabanutseho ngira ngo ni 15.3%, ngira ngo sinibuka, sinabirebye neza hariya. Ubu ngubu rero sinzi icyemezo, amafaranga muraza kuyaha abandi, abakora ibiki? Wenda kariya kantu k'inzoga, guca izi nzoga z'ibyuma, ku rundi ruhande byajyaga byinjiza nubwo bijyangiza ubuzima bw'abantu, ariko hari uburyo amafaranga muraza kuyaha abakora ibiki kugira ngo twumve niba amafaranga atazabura mu baturage? Murakoze. Murakoze gavana. Ndiskovia Mutesi, nashakaga kubaza ku kijyanye, beneri iravuga ko imari ihagaze neza mu gihugu, ariko ndashaka ko mudufasha kumva iyo muvuga guhagarara neza kw'imari mu gihugu biba bivuga guhagarara neza k'ubukungu bw'abaturage cyangwa bw'igihugu, kuko mudufashe gutandukanya abaturage n'igihugu, cyangwa se niba tutaza gusanga dufite aho abashoramari bari hejuru n'umuturage uri hasi cyane, noneho kubihuza bikaba hagati harimo ikiraro kinini gihuza abo bantu. Twumva izamuka ry'imari kuko ibigo bihagaze neza, niba ari nako abaturage bahagaze neza. Baramutse badahagaze neza, ibigo by'imari bihagaze neza, haba hari kubiki? Abaturage bakora iki? Leta ikora iki kugira ngo guhagarara neza kw'ibigo by'imari n'imari bihagararane n'abaturage icyarimwe? Ndabashimiye Madamu Gavana. Thank you. My name is Jesse from Capital FM. My question is basically around lending. I have seen loans to sectors, energy and electricity, 3%, hotels, hospitality below that, and mining. Is there anything that explains why the percentages are very low? And we have a huge campaign for Visit Rwanda, which is more about hospitality. And we have an electricity supply problem in the country. Number two, as a follow-up question. Jesse, please, one question. It's on lending. So I'm just finishing. Okay, it's AB. Should I stop there? Yeah. Okay, fine. Okay, cool. Thank you. So let's start. So we had 4 questions with the question from Katie Press.
low transmission mechanism and what can be done to improve it. This I will ask our chief economist to comment on it. On the question from Capital FM on the sectors that are being financed by credit institutions, our head of financial stability can speak about it and I'll complement. Ikibazo nahera ku kibazo umwezi Simon Muzinzi yabajije kusobanura mu ncamake impamvu y'impamvu akanama ka politike y'ifaranga kazamuye urwunguko fatizo rwa banki nkuru y'u Rwanda rukava ku 8.25% kw'ijana rukagera ku 8.75% kw'ijana. Icyambere nagira ngo sobanure nuko tutibeshya ko inguzanyo tumaze no kuzamura urwunguko fatizo rwa banki nkuru y'u Rwanda mu kwezi kwa gatanu, inguzanyo ntago zagabanutse. Dusubiye kuri presentation aho twerekanaga uko inguzanyo zagiye zizamuka, yaba inguzanyo zitangwa na banki cyangwa se ibigo by'imari biciriritse microfinance, nuko zazamutseho birenze 22% mu gihembwe mu mezi atandatu y'umwaka kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa gatandatu. Aho rero ntago bivuga ko iyo banki nkuru y'u Rwanda izamuye urwunguko inguzanyo mu baturage zigabanuka, ahubwo icyo tuba dushaka kwerekana nka banki nkuru y'u Rwanda nuko umuvuduko bizamuka ry'ibiciro urimo urazamuka cyane kurenga zambago za hagati ya 2.8% tuba twifuza kugira ngo tugire iterambere ry'ubukungu rirambye. Aho rero tugomba kuzamura urwo rwunguko kugira ngo tushobore kugabanya uwo muvuduko w'izamuka ry'ibiciro. Uwo muvuduko w'izamuka ry'ibiciro ubu tuzi ko watewe no kuzamuka cyane ko ibiciro by'ibikomoka kuri petroli bitewe n'intambara iri muri Iran no gufungwa k'uyu muhora utazakomeza kuzamuka bitewe n'abantu benshi barimo gushaka inguzanyo bakazamura kuvuga gushaka ibicuruzwa byinshi, kuko uzi ko iyo demand irengeje supply cyangwa bifuza ibicuruzwa baruta ingano y'ibyo bicuruzwa, ibiciro birazamuka. Aho rero niho tuba tugenda tugabanya uko kuzamuka kw'iyo demand kugira ngo nako kudatera umuvuduko uri hejuru cyane w'izamuka ry'ibiciro mu gihe hari izi shocks. Aha rero nakugira ngo nongere nkumare wenda navuga nkumare impungenge kuko imibare irerekana ko inguzanyo zizamuka, ndetse twanagiye twerekana ko muri sectors zitandukanye z'ubukungu cyane izo dukeneye nk'igihugu kugira ngo tugire iterambere rirambye nizo zigenda zibona inguzanyo ziri hejuru, ndetse twanerekanye ko urwego rw'ubuhinzi twajyaga tubona ko rwagiraga inguzanyo ziri hasi ya 2%, ubu noneho izo nguzanyo ziyongera zikagera kuri 5%. Yego ntidusiragera ku kigero twifuza, ariko kuba no muri iki gihe tubona hari umuvuduko w'izamuka ry'ubukungu uri hejuru, tubona hari amashyamirane ku rwego rw'isi atuma ubukungu bujegajega kandi budakomeza gutera imbere ku rwego rw'isi, twagaragaje ko umusaruro mbumbe ku rwego rw'isi utaziyongeraho cyane nk'uko wari wiyongereyeho umwaka ushize, ariko biragaragara ko kubera uko ubukungu bwacu bwifashe mu Rwanda n'ingamba zagiye zifatwa kugira ngo sector zitanga akazi, sector zifite akamaro cyane ku rwego rw'ubukungu, haba hari sector y'ubwubatsi kubera imishinga minini myinshi hari, ndetse urabona ko n'abantu ku giti cyabo nabo bari muri sector 3 za mbere babona inguzanyo. Aho rero ni ibyerekana ko politike y'ifaranga itarimo gukora mu nkokora uko ubukungu bugenda buzamuka cyangwa sectors zikenewe kugira ngo ubukungu bwacu buzamuke ku buryo burambye. Politike y'ifaranga ibigira ngo tugabanye umuvuduko w'izamuka ry'ibiciro kuko urenze zambago z'8% ugira ingaruka zikomeye ku bukungu mu myaka iri imbere, cyane no ku bushobozi bw'umuguzi w'umunyarwanda, aricyo dushinzwe kurengera nka banki nkuru y'u Rwanda. Ibyo bavuga tusa amafaranga muzayahana, banki nkuru y'u Rwanda ntago iguriza abikorera cyangwa ibigo, ibyo bagurizwa na banki z'ubucuruzi. Ariko ahangaha icyagaragaye mwabonye yuko n'inguzanyo ubu ziri gutangwa ku kigero kiri hasi gato y'icyo twari dufite mu mezi 3 ya mbere y'umwaka. Bivuga ko
banki icyo tuzisaba ni uguhitamo proje nziza, kutatanga inguzanyo zitazishyurwa, kandi mwabonye ko mu mibare inguzanyo zitishyurwa neza ziri hasi ya cya kigero tuba dushaka ko kitarenga cya 5%. Aho rero birerekana ko ubu banki nazo cyangwa se na microfinance zikomeje gutanga inguzanyo kandi zirinda inguzanyo zajya muri bya bigo cyangwa mu bantu badashobora kuzishyura neza. Aha rero niho duhera tuvuga ko hari ubutajegajega bw'urwego rw'imari, iyi nguzanyo zishyurwa neza, ibigo by'imari bifite imari shingiro ifatika ku buryo habaye shoke cyangwa igihombo cyaturuka ku kigo cyaba kitishyuye neza biba bifite amafaranga ahagije ku buryo uwizigamiye ufite deposit muri banks ashobora agira icyizere ko ayo mafaranga nayo arinzwe neza. Kuko duhuza ni ikibazo cya mama cya Scovia Mutesi, mama urwa Gasabo, ubutajegajega bw'urwego rw'imari, inyungu tubona mu rwego rw'imari n'umuturage, twavuga ko ntago wabitandukanya, kuko burya iyo hari ikigo cy'imari gihombye n'uwakibikijemo arahomba. Niyo mpamvu twe iyo kureba ku rwego rusange rw'imari kuba tubona yuko yaba amabanke, yaba ibigo by'imari iciriritse, yaba ibigo by'ubwishingizi bidahomba, byo ni ukuvuga ko ari uwizigamiye, ari uwafashe insurance niwe tuba tureberera. Nta insurance yakora accident ngo ntashobore kubona ubwishingizi kandi yarabwishyuriye. Niyo mpamvu icyo kigo tuba tukirebera ngo tutajegajega. Umutungo wacu aho ubitse hagomba kuba harinzwe kandi hizewe mu gihe ukeneye amafaranga yose wabikije ukayabona. Aha rero niho tuvuga ngo inguzanyo yego zituma umuntu yiteza imbere, ariko inguzanyo zajya mu kigo zaba zitanzwe nabi, ikigo kigahomba, inguzanyo ziva muri za deposits tuba twatanze, ni ukuvuga ko twaba dufite ibyago by'uko na deposits washyize muri icyo kigo cy'imari utazibona kuko uwatwaye inguzanyo atazishyuye. Ni ukuvuga ko niba umuntu yafite deposits tuvuge za $1,000,000, banki igatanga 800,000 ku nguzanyo, iyo nguzanyo ntiyishyurwe neza, wa muntu aje gusaba ya mafaranga $1,000,000 ikigo nticyashobora kuyamuha. Nari ngerageje gutanga urugero rworoshye kurwumva. Niyo mpamvu twe mu kanama gashinzwe ubutajegajega bw'urwego rw'imari, iyo tureba ku mabanki tuba tureba ese ayo mabanki uko ari gukora, deposits zirimo umuntu wese azishatse wazishyizemo yayabona. Ubukungu rero ntago tuvuga ngo iyo ubukungu bwiyongereye nanone ku 10%, ubukungu bwari muri muturage w'u Rwanda bwiyongereye 10%, ahubwo ni navuga impuzandengo y'ubukungu bwose, bigaragara ko burimo gutera imbere kandi buri muturage niho azabona ayo mahirwe yo gutera imbere mu bukungu. Ibyo bintu mubona mu myaka irambye. Icyo navuga ni uko ufite ubukungu budatera imbere, ni ukuvuga ko GDP growth cyangwa umusaruro mbumbe w'igihugu utiyongera, ukagera n'ibigo bimwe by'imari bihomba, umuturage ahahombera kabiri, kuko hari ibigo mu bukungu butiyongera, hari ibigo byafunga aho yari afite akazi. Umutungo cyangwa ibyo yizigamiye bikaba biri mu kigo cy'imari kitacunzwe neza cyangwa cyatanzwe inguzanyo zitishyuwe neza, n'ubwo bwizigame ntashobore kububona uko yabutanze. Aho rero niho tubona ko umuturage, nubwo iyo izamuka ry'ibiciro icyo tubona ni icyo cya buri munsi, ariko ku rwego rurambye cyangwa on long term, icy'ingenzi ni uko umuturage aba afite icyizere cy'uko aho afite akazi, amahirwe menshi nuko icyo kigo akorera gikomeza kuba gikora neza ntabura akazi. N'ubukungu iyo bwiyongera ni ukuvuga ko ari akazi kandi kagenda kaboneka, kandi imibare yerekana abantu bafite akazi mu Rwanda yerekana ko bakomeje kwiyongera, nubwo bitarajya ku cyagero twavuga ko gishimishije. Kuba nk'u Rwanda tufite iyi vision yo kuvuga ngo turashaka kuva mu bihugu bivuga ko bifite ubushobozi buke, low income countries, tukagera mu bihugu bifite bikize, high income country, ntabwo igihugu cyakira atari abaturage bacyo bakize. Aho nemeranya nawe ni ukuvuga ngo ese harimo inequality. Aho nanone turongera tukareba ya mibare yo kugabanya ubukene. Tuzi ko mu myaka navuga 32 ishize 78% by'abanyarwanda
bari mu cyiciro cy'ubukene, ubu ni 27%. aho rero ntabwo twavuga ko umuturage nta kintu kiyongereye mu bukungu bwe, nubwo hari abo 27% nabo baracyari benshi, kandi intego nuko mu 2029 icyo kigero kizaba cyagabanutse ku 15%, ndetse kikagenda kigabanuka ku buryo buri muturage aba afite icyo twita minimum living standards yizewe, noneho uko ubukungu bwiyongera nawe akagenda abona amahirwe yaba yo gushora imari, ayo kugira akazi, ndetse naho abikije umutungo we hakaba hizewe. Ariyo mpamvu akanama gashinzwe ubutajegajega bw'imari tugomba gukurikirana uko ibyo bigo b'imari bikora, ndetse hakaba n'agashami gashinzwe kurengera umugorizi wa serivisi z'imari, ako nako gashinzwe kureba ko serivisi uko zitangwa zitahenze ku buryo burengeje uwo muturage, kandi ko nta bigo by'imari birimo kuryamira uwo muturage, nubwo tubona hakirimo bimwe bikomeje kunozwa, ariko kuba harabayeho itegeko kuva mu 2021 birengera umuguzi wa serivisi z'imari, hakaba akashami muri BNR gashinzwe kubikurikirana. Navuga ko ibyo bintu navuga bitandukanye bine: kutajegajega ku rwego rw'imari, ubukungu bwiyongera, kurengera umuguzi, no gukomeza kubungabunga umutungo no kwizigamira kw'abanyarwanda, no kugabanya urugero rw'ubukene, ari ibintu twavuga ko byerekana ko umuturage w'umunyarwanda atasubira inyuma, ahubwo ko ubukungu bwiyongera nawe abibonamo amahirwe. So I'll go back to you, Thierry, for the transmission mechanism, then Bernard on the financing of sectors, priority sector. Thank you, Governor. Thank you for the question. We'll try to be brief, even if that's something that requires a long session. Transmission of monetary policy can be explained very simply from what the central bank decides as the central bank rate and how it is affecting the economy. So as the Governor mentioned, it goes all the way through what we call aggregate demand, which then affects the general level of price or inflation. That's the objective that you want to achieve. So there are different ways to go there. There are like 4 different channels. We talked about the interest rates channel, bank lending channel, exchange rate channel, and finally expectation channel. I'm not going to go into all these details, but the transmission is slow in most of these channels for 3 reasons. One is the high level of informality of our economy. The more people are in the formal sector, the more, of course, they go to the financial sector, and the more interest rate matters to them. We have financial literacy, and I'll put also financial inclusion related issues, and shallow financial market. These are not issues only for Rwanda. Actually, it's for the entire region. It's for the entire Sub-Saharan Africa. All central banks in Sub-Saharan Africa, except for maybe a few of them, in the category of low income and middle income countries, struggle with this because at the stage of development they are in, they have these issues that limit the transmission from the central bank rate to the inflation at the end of the day. Doesn't mean that it doesn't work. It means that it actually takes more time to affect the economy than in advanced economies, where it takes just a few days. The transmission, different research that we did, I can also point you to our BNI economic review, where we have several papers talking about this. The transmission on average goes up to 12 months. So this is why it's even more important for us to forecast, to anticipate, and to take decision in anticipation, because we know it takes time to affect the economy. How to solve that? Basically by solving all these issues that are structural. So it takes time. It will take time, but it is already, we're seeing some progress. That's why BNI is actually investing a lot in financial. We have a financial inclusion department. We have activities, and every year we contribute to financial education and making sure that we have more people included in the financial system. This is how, at the end of the day, our transmission will be improved. Thank you. Thank you, Governor. On the question related to how these priority sectors are financed, as we indicated, we saw that mining and hotels, but also energy are less financed. But you have to remember that financial institutions have to lend prudently and where the risk is low. However, what we have done in terms of assessing why these sectors are not well financed,
our survey highlighted around 4 key challenges, mainly in terms of corporate governance issues in these companies. The second is the lack of transparency and financial disclosures, but also the ineffective financial management. Those are the key challenges we saw in terms of assessing why these sectors are not financed. But as you saw in this month, Central Bank is engaging with the private sector federation to discuss these issues and also to see how this issue can be addressed so that these sectors can be, these issues can be addressed, but also this company can access financing. That's what I can say, Governor. Thank you. Let me add probably a few comments on energy specifically and then mining. So we need to remember this statistics are for companies that actually go to banks, commercial banks or microfinance to get loans. But for large energy projects, they are in our country still financed mostly by multilateral financial institutions, the likes of World Banks and the likes. Second, we've seen that private energy companies are the ones now going to capital markets to raise funds. And so if you issue a green bond, you will get financing, but you're not being recorded as lending. So this, on the energy and electricity, there's still government financing, the multilateral development banks financing, as well as capital markets. And so it might seem as if energy is not being financed, but it's not being financed by banks because there are older, larger lenders that are financing these energy and electricity projects. On mining, there's also been some banks that had financed in the past mining projects that unfortunately were non-performing, and they retrieved for that sector, and they are now building more capacity because it requires more sophistication lending to a mining company than, let's say, households. And so they are building capacity also on understanding better the risk and being able to finance mining locally. But we have to remember that mining being a more global sector, there are also players outside of Rwanda that are able to finance it at better terms because of the, I would say, the skills they have built. And so these numbers will be skewed. It doesn't mean that mining companies are not financed, but the domestic portion of their financing is still low. But as we build more capacity in our commercial banks, we also are likely to see more mining being financed locally, but it takes long to really build, I would say, a mining desk or a commodity desk in a bank and be able to finance it prudently, as Ben mentioned. So we take the last round of questions. Nitwa Muneze Jean d'Arc, nkorera ikinyamakuru Panorama. Nagize ikibazo kijyanye no ku buhinzi. Tuzi ko mu bimwe mu bizamura ubukungu bw'igihugu harimo n'ubuhinzi, ariko mu bigaragara inguzanyo yo mu buhinzi ntabwo birazamuka cyane, byavuye kuri 2 bigera kuri 5. Ese ko abahinzi bigaragara ko batitabira gufata inguzanyo kugira ngo nibura n'abaturage bataka ko ubukene binazamuka cyane bahinga, ese byaba biterwa n'inyungu nyinshi ibigo by'imari bibasaba cyangwa byaba biterwa n'imihindagurikire y'ikirere? Murakoze. Yego, murakoze cyane. Yitwa Desire Bizimana, nkora kuri Mama wa Gasabo TV. Hari ibyo mwagarutse ku bijyanye na e-payment, kwishyura hakoreshejwe ikoranabuhanga, mugaragaza ko byazamutse ku kigero cya 341%, kandi munagaragaza ko kwishyurana bimaze kugenda neza ku kigero cya 97%. Haracyabura 3%. Ni izihe mbogamizi zihari, ni izihe ngamba mufite nka Banki Nkuru y'u Rwanda kugira ngo izo payment zigere ku 100%? Ikindi ni ukugira ngo mushyire mu Kinyarwanda icyo mwari mwagarutseho kijyanye, hari ibyo bagaragaje kijyanye n'ibigo by'imari bidatanga serivisi zo kubitsa ahubwo bitanga inguzanyo, aho hafunzwe nkuko biri mu itangazo byafunzwe by'agateganyo kwakira ibishya. Ariko mu baturage hari ikibazo muri biriya bigo bijyanye n'uburyo bishyuzwamo amafaranga n'ay'ingwate ntibayabasubize. Ese
haba hagiye hazakurikiraho no gufunga n'ibyari bihari, cyangwa muragira ngo mukemure n'ibibazo byari biri muri ibyo bigo bindi mbere yo gufungura ibindi? Murakoze. Murakoze, nitwa Mutoni Beata nkorera BNB Kigali FM. Mama urwa Gasabo yarabigarutseho, ariko hari imbogamizi abantu bakoresha e-cash bamaze iminsi bagaragaza ko mu mabanke, sinzi niba ari ikibazo kiri mu mabanke, donc umuntu ashobora kuba agiye kwishyura bikamara umunsi wose bitarakora, kandi ugasanga umuntu ntiyanagendanye amafaranga kuko ni cashless. Ese harakorwa iki kugira ngo uru rwego, kuko abantu bararwishimiye, nawe utarwishimira ageragije n'amafaranga yakatwaga arimo kohererezanya, harakorwa iki kugira ngo bigende neza kurushaho, ku buryo umuturage yizera ati njye nimba ngiye kwishyura nta kibazo ndi bugire? Murakoze. Ikibazo cy'umunyamakuru wa Mama Rwa Gasabo kijyanye n'icyemezo Banki Nkuru y'Igihugu yafashe kuba ihagaritse by'agateganyo ibi bigo bitanga inguzanyo bitakira amafaranga y'abaturage. Nibyo koko byahereye ku bwiyongere bwabyo, nk'uko mwabibonye, uretse no kuzamuka kw'amadeni inguzanyo batanga, ariko byaraniyongereye nabyo. Muri uko kwiyongera rero usanga hari ibibazo bimwe, nk'uko mwabivuze, hari imbogamizi ababigana bagenda bahura nabyo. Kugira ngo dufate iki cyemezo cyo kuba tubihagaritse by'agateganyo mu mezi 6, no kugira ngo tububakemo ubushobozi, tubafashe kwiyubaka, uburyo bayobowe, uburyo bubahiriza amategeko, kugira ngo bagire ibigo bitajegajega. Nta bindi bigo biteganywa gufunga, ahubwo ibihari turashaka kubifasha kugira ngo biyubake neza, bitange na serivisi uko tubyifuza. Murakoze. Uyu munsi dufite ibigo 330. Muri ibyo bigo 85% ni ibitanga inguzanyo. Murumva uburyo ari byinshi. Turashaka rero kubafasha kwiyubaka kugira ngo bafate umurongo hamwe. Nagira ngo ntangire ntanga umucyo, ngira ngo nk'uko nyakubahwa guverineri yabisobanuye, ukwitabira gukoresha kwishyurana ukoresha ikoranabuhanga byarazamutse, ariko by'umwihariko iyi serivisi ya e-cash yaje yunganira serivisi zari zisanzwe ziriho, ndetse ituma n'ubwitabire bwiyongera ku kigero gishimishije cyane. Ngira ngo yagiye agaragaza ko mu gihe kingana byibuza n'iminsi 90 cyangwa iminsi 30 twavuye kubakoreshaga uyu muyoboro uva hafi kuri miliyoni 3 nk'uko mubibona mu kwezi mu mwaka wabanjirije, mu kwezi kwabanjirije tugera kuri miliyoni 4 z'abawukoresha, ndetse no mu mibare tugenda tubona ko byibuza ku munsi uyu muyoboro wanyuragamo ibikorwa bingana n'ibihumbi 102, ariko nyuma yo kunoza uyu muyoboro ugahuza ibigo by'imari bitanga serivisi ya e-cash, ku munsi hanyuramo ibikorwa bingana na miliyoni 1 ndetse no kuzamura hejuru. Ibi bivuze ko rero uyu muyoboro watumye ubwitabire buzamuka ku kigero gishimishije cyane. Iyo tuvuze rero ko ibikorwa byanyuzemo neza ku kigero cya 97.6, ibishaka kuvuga ni bya bikorwa byanyuzemo nta mbogamizi. Amafaranga yavuye kwa yohereje kuri konte, yaba ari mobile money, yaba ari konte ya banke, yaba ari konte y'ikigo giciriritse cy'imari, acyohereza ku wundi muntu uri muri banki cyangwa se mu kigo gitanga serivisi za mobile money, yamugezeho nta mbogamizi nta nkomyi ku kigero cya 97.6%. Hariya nicyo kigero dushaka gusobanura. 2 n'ibice birengaho biri kubura ni imbogamizi twabonye nyuma yo gutangiza uyu muyoboro. Ahanini zari zijyanye no kumenya gukoresha uno muyoboro, kuko wabonaga ko abasanzwe bitabira kwishyurana ukoresha ikoranabuhanga bakoreshaga zino serivisi za mobile money cyane. Habayeho rero ubukangurambaga gusobanurira abantu ko bidasaba kwiyandikisha, ahubwo bisaba gukoresha n'ubundi serivisi bari basanganywe. Ikindi twabonyemo nuko abanyarwanda benshi cyangwa se abagana izi serivisi batari basanzwe bakoresha imiyoboro y'amabanki cyangwa se za microfinance. Ahangaha naho habayeho gufatanya n'ibigo bitanga serivisi z'imari kugira ngo bikangurire abakiriya babo kugira ngo babashe kubyegera babafashe, kandi nabyo byagiye bizamura. Kindi cyiciro twabonyeho imbogamizi gitoya ni ikijyanye no kwagura system cyangwa se ihuzanzira hagati y'ibigo by'imari ndetse
n'ikigo cya R-Switch gitanga serivisi ya e-cash, aho nk'uko nabivuze ubwitabire no gukoresha iyi serivisi bwiyongereye, byabaye ngombwa ko bisaba ko habaho kwagura uyu muyoboro kugira ngo abantu bayikoresha ari benshi, igikorwa umuntu yakoze niba yohereza amafaranga ava kuri konti imwe ajya mu kindi kigo kibashe kugerayo nta nkomyi. Ngira ngo wenda nkomerejeho ni ikibazo cyabajijwe na mugenzi wawe muri BNB, nabyo biruzuzanya. Nibyo koko tugitangira nyuma y'itariki 14 z'ukwa karindwi mu cyumweru cya mbere, twabonye ko hari abakiriya bagiye bagorwa no kubona iyi serivisi ya e-cash baganaga ndetse no mu mabanki yabo, ariko ahanini bagiye bahura n'ibibazo navuze haruguru nta biramo. Gusa nka Banki Nkuru y'u Rwanda nk'uko dusanzwe dushinzwe gukora ubugenzuzi, twakoze ubugenzuzi mu bigo by'imari byose, tubona ahanini nuko abenshi batari bafite umuyoboro cyangwa se batari bariyandikishije gukoresha umuyoboro w'amabanki yabo cyangwa se ibigo by'itumanaho. Ikindi nanone cyagaragaraga cyane ni ukuba batarazamuye ubushobozi bwa systeme nk'uko nari nabivuze haruguru. Nka Banki Nkuru y'u Rwanda rero icyo turi gukora uyu munsi turabikurikirana mu buryo bw'ikoranabuhanga, ngira ngo mbere yuko tuninjira muri iki cyumba nari narebyeho mu buryo bw'ikoranabuhanga twe tugeze ku kigero cya 98%, bivuga ko uko dukomeza kubasuzuma no kubakurikirana, iki gikorwa kizageraho kigere no ku gipimo twifuza aricyo 100%, ku buryo umuntu woheje amafaranga yagerayo nta nkomyi atongeye gukoresha amafaranga mu ntoki mu buryo kuyagendana. Murakoze gabana.